Nyagasani, nyobori wawe, kukwari wawe, nizigie na lidu chinjira. Ni wawe soko yine mazose duchele. Nyuma y'iki kiganiro cyabaye kirekire na Jean Paul Samputu, tugiye kugirana ikiganiro nk'uko twari bateguje na Professeur Uwizeyimana Lauriane, ubu ngubu wicaye mu cyumba cy'uruganiriro, akaba tugiye kumwinjiza hano kugira ngo aze tuganire, adusuhuze noneho tuganire. Ni umuntu nk'uko mubizi w'umuhanga. Twishimiye kubana namwe uyu mugoroba. Mumeze neza bituruze, hari ubushyuhe nk'ubw'inanga, twebwe turi kwiha icyuya. Yewe, umenya tubarusha kuko twageze muri 41. Nkatwe b'abasaza rero ni ukunywa amazi, he, kanywa amazi, ubundi ukicara mu rugo mu nzu ufunze. Nibyo. Ya. Urakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu. Abakunzi ba Radio Urumuri buri gihe baba batwishyuza, batubwira bati kuki mutaduhamagarira Professeur Uwizeyimana Lauriane ko adusobanurira byinshi, ko azi byinshi ngo aze ajye tuvungurira kuri ibyo azi. Ni muri urwo rwego rero twavuze tuti uyu mugoroba noneho ubushize ibyuma byari byadutengushye, ariko Imana ishimwe ko ubu ngubu bigenze neza. Nkabaraho ngira ngo tuganire, niba hari ukuntu mwasuhuza abadukurikiye mu jambo rimwe, mu jambo ni ryanyu. Urakoze Aloyizi we. Ntangiye kubimenya kuko ubundi sinashoboraga gusuhuza, none buhoro buhoro maze kubimenya. Ndaramutsa rero abatwumva bose, abumva Radio Urumuri, abanyarwanda bose aho bari, ari abari mu gihugu, ari n'abari hanze, bangaye nk'uko benshi tubivuga. Ubu barakureba rwose ni Nyaruhengeri. Nyaruhengeri ni kansi, ubu barakureba rwose. Nabo ndibaza ko bagusuhuje, birashoboka yuko bari banagukumbuye, none Radio Urumuri itumye bongera kukubona. Radio Urumuri nayo nari ngiye kuva ngo ndigahuza imiryango, harabaye bihuza ni nibyo rwose. Ako kazi mukora ni akazi ka ngombwa kuko gatuma abanyarwanda bumva batari mu kirere, isi n'ijuru byarabatereranye. Ubwo nk'ubu iyo bumvise iyi radiyo bumva ko hari ibintu biriho, ko abanyarwanda bariho, ko batashize, kandi ko amaherezo amahoro azagaruka mu Rwanda. Ndabona amasaha arimo kugenda yihuta, umugoroba ugenda wicuma. Ndagira ngo tugende twihuta tugana ku cyatuzinduye. Radio Urumuri impamvu ya batumiye uyu mugoroba ni ukugira ngo twumve neza, tumaze iminsi tuganira ku byerekeranye n'impamvu zitandukanye zatumye abanyarwanda twinjira mu bihe byatuvunye, byatugoye. Habaye Jenoside yakorewe Abatutsi, haba ubwicanyi bwakorewe Abahutu bw'indengakamere, ibyo byose byicaga Abanyarwanda. Abanyarwanda kandi ari abavandimwe, Abahutu, Abatutsi bose, nta kugira ngo uzabatandukanye biruhije. Umututsi yaranywanye ahana inka n'Umuhutu, Umuhutu yarashyingiye Umututsi, Umututsi yarashyingiye Umuhutu. Twaba tuti kugira ngo bigire ku rwango rugera hariya, nicyo kintu duherutse kwibaza. Urwango rugera aho abo bantu b'abavandimwe bari baranywanye bangana bagatemana bigeze hariya, hari impamvu ikomeye yabiteye. Izo mpamvu rero nizo turi gusesengura, kuko hari abakeka yuko bakabifata ku buryo bworoshye ngo ni ugushaka ubutegetsi. Ariko ubutegetsi se abantu bose hirya no hino ko bashaka ubutegetsi ko ubutegetsi busimburana ko bitageraho. Hari abatanga impamvu nyinshi zitandukanye,
ariko iyo byose bikaba byara giye intandaro yabyo kuko tuba tugiye ngo tugere ku intandaro intandaro ya buriya bwicenyi twe dusanga aravutse muri iriya ntambara yabaye ntambara yavutse tariki ya mbere ukwakira igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda inko ya FPR inkotanyi zivuye Buganda tukavuga tuti ese iriya ntambara nta kuntu inkotanyi zashoboraga kutayigaba ese zigabye kubari mu gihugu bo nta kuntu bashoboraga kuyirinda cyangwa bayikumire cyangwa se ngo babe barayiburijemo itaranatangira ese mu gihugu byari byifashe bite ese ubutegetsi bwari bwiyoboye u Rwanda muri icyo gihe byari bimeze bite ese abanyarwanda mu gihugu mbere batararyana iriya ntambara nyine itaraza ngo ibaryanishe bo ubwabo babanaga bate abahutu abatutsi bari bafite ibyo bapfa n'ibyo nibibahuza ariko se byari ese ubutegetsi nta kuntu bwari gukora ku buryo guhakumvikana n'abo bantu bari bifuza gutera cyangwa se kugira ngo impamvu baje bavuga yuko zatumye batera zibe zitarabayeho tuzi ko baje bavuga bati twebwe turi impunzi z'abatutsi abana b'ababyeyi birukanwe muri 59 tuje kubera ko bitwimwe uburenganzira bwacu icyo kintu inkotanyi nicyo zashoboje amahanga bati twimwe uburenganzira bwacu bwo gutaha gusubira mu gihugu cyacu none tugezeho dufata imbunda Professor Uwizeyimana Rauliani wari muri kiriya gihugu uri umwarimu muri kaminuza uri umushakashatsi akora gushakashatsi hirya no hino mu gihugu mu bintu bijyanye n'imibanire y'abantu ndetse n'ubukungu bw'igihugu ni uri abatwumva barabizi twavuze umwirondoro wawe kuri umuntu polyvalent ni ko umuntu yavuga mu jambo ry'igifaransa uzi ibice bitandukanye by'ubumenyi ni ukuvuga ko muri ubwo bushakashatsi wakoraga wamenye byinshi ese ibyo bibazo twibaza wabidusobanuye ute ko abantu bari ku butegetsi icyo gihe batashoboye gukumira biriya bintu ni ibintu byari bimaze imyaka myinshi bitekerezwa perezida wariho Habyarimana Juvenal icyo gihe bajyaga bimubaza abanyamakuru batandukanye nawe akagira ibyo bivugaho uzi ko bajya bamushinja ngo yavuze ngo u Rwanda ngo ruruzuye ngo ikirahuri iki ngo cyuzuye amazi ngo uyisizeho umutonyi umwe ngo araseseka ibyo bintu kuki ariyo soko y'ibibazo byose turimo kuki bitakumiriwe uwo mwuka wari uhari wari umeze ute mubajije ikibazo kirekire kigari muri rusange ariko ntabwo umuhanga aba ari umuhanga utazi ubwenge ashima ubwe umva nirumva icyo kibazo ni kirekire kuko nk'uko ubivuze harimo ibibazo byinshi ariko ni ukugerageza guhitamo bimwe kurumva nitwabivuga byose bimwe umuntu akakihuta ibindi akaba yabitindaho aricyo mbanje ariko kuvuga mbere ya byose nuko hari abantu uzumva nk'uwitwa Habyarimana buri gihe iyo numvise avuga abavuga ngo ibyatubayeho ni ukubera gashaka buhake yavuga nti ese gashaka buhake none se abanyamerika ntibarwanye muri Cuba bikabananira abanyamerika se ntibagiye muri Vietnam bikabananira gashaka buhake se nindi uratekereza se ko buriya abafaransa bo atari gashaka buhake ubwo rero icyo gihe genda tekereza nti ahubwo yaba Habyarimana uriya ibirindiro yategekaga hariya mu Mutara hanyuma abasirikare bagakwira imishwaro nari ntegereje ko yavuga ati aba gashaka wake yatanze kuvuga ni Habyarimana General Habyarimana Emmanuel je muzi ari komanda ibigwi yagize bituma abageneral simbizi rero binyibutsa
ntuze nigeze guhura na Nsengiyaremye uriya Gismas twahuye gutyo duhurira mu ndege tujya muri Gine yakoreraga ibintu niba refa niba iki nanjye ngiye muri zo za universite zaho ngaho naho ndamubwira ntese ariko uziko biriya bintu mwakoze murabona aho bitugejeje ngo ntabwo ari twebwe buryaga ngo ngashaka buhake noneho tamaze ese gashaka buhake niwe wagutumye kujya kuvuga ngo bari abasirikare bari ku rugamba ngo intambara nirangira tuzabajyana guhinga ibishanga nigashaka cyese wagutumye gashaka buhake se niwe wakubwiye ngo ugende wirukane abafaransa ushake ko abafaransa bava mu Rwanda ubwo rero ngiye mvuga mbabare gato nguciye mu ijambo urashaka kuvuga yuko amagambo nk'ayo ngayo yabamwe mu bayobozi yashoboraga kugira icyo ahindi yagize uruhare rukomeye cyane mu ntambara muri iriya ntambara mvunamo none se wowe urumva tuvuge ugiye ku rugamba urapfa cyangwa urabaho ni kimwe cyangwa ni ikindi murakabwira ngo nuvayo uzajya guhinga ibishanga urumva wowe wasubirayo uvuga uti nemeye gupfa nuko ubwo rero nkashaka kuvuga nti premier ministre yari premier ministre nyine bose barabizi yarabivuze ibyo mpimba ukomeye ubwo genda avuga ko yego gashaka bwake arahari hari igihe atabaye hose hari igihe bagashaka bwake batabayeho Kayibanda ntibamubwiye ngo imihanda yo mu Rwanda yose bayishyiremo kaburimbi ariko bashyire baze banyamerika bashyire baze mu Bugesera akanga ntiyagize se nigashaka bwake ntibamukuyeho ubwo rero nkeka ko jyewe tugomba kureba ibyatumye bigenda kuri iyo ibyatumye tabo dutsindwa mugabo twatsinzwe bavuga ngo babohoye igihugu ariko yewe nge ntibambohoye ahubwo batumye mba impunzi batumye mba impunzi barambokiye bambokiye hima nese kuki ntakanagira mu Rwanda kuki ntakanagira mu Rwanda ubwo rero impamvu ni nyinshi ariko umuntu ashobora guhitamo zimwe urabona igihe cyagiye ibyo hari ibyo navuga nihuta ibindi nkabivuga ngerageze kuko abantu benshi baba batabizi hari ubwo batabizi ubwo hari nka kiriya kibazo cy'impunzi murakizi ngira ngo si ngombwa kukivugaho byinshi hari izo muri 1962 na kabiri hari izo muri 1973 izo zose zagiye hanze noneho mu gihe aho bari hose nta hari hameze neza reba ibugande nta cyagendaga Museveni amaze gutsinda genda uje muri Congo nta cyagendaga genda uje muri Tanzania ya politiki ya Nyerere ya Ujama yari yatumye abatanzania bakena birenze urugero ahari hameze neza ubona turanabisubiraho n'umuntu tubona umwanya kubyere kuko ikindi nza nifuza kuvuga ni byerekeye ubukungu muri kare gace hari hameze neza ni mu Rwanda i Burundi naho burya ntabwo byagendaga neza nko mu Rwanda nuko ubwo bakavuga ati reka dusubire iwacu dore hameze neza muziko muri 1986 niho komite centrale ya MRND yavuze ngo yemeje ko impunzi zigomba kuguma aho ziri bakajya bazishakira imfashanyo aho ngaho ziri kuko u Rwanda rwuzuye ibyo mwarabyumvise murabizi 1986 ndumva turibuga garukeyo nitubona igihe ariko icyo navuga kuri ibyo by'impunzi n'igihugu cyuzuye nuko icyo gihe uwari ambasaderi muri Leta Zunze Ubumwe baramuhamagaye bati biriya bintu ni ibiki kuki wakwanga abaturage bawe gutaha mu mahoro ambasaderi wagura icyo avuga rero numva yari kuvuga iki se niwe twabivuganaga niwe wabimbwiraga ariko icyo gihe yari muri icyo gihe mwaba mwibuka amazina ya ambasaderi wari uriyo mvanamwira ni Simoni aba ni turuzi sinzi niba yakwishimira ko muvuga
ariko ni warambasaderi aho muri Loni ibyo bintu ni numurage ni niyo mpamvu nka radio urumuri iba yashatse yuko tuganira kuri ibyo bintu ibyo numurage na amateka yacu ni ibintu tugomba kubana nabyo ngiye warabize simpunga niba nari mfite uruhare runaka nkaba narakoze ikintu runaka ngikoreze mu gihugu ngikoze mu rwego rusange rw'abanyarwanda ntabwo kiba kikibaye cyangwa privé ntabwo kibaye ibyo guhisha kuko abari byo abanyarwanda numva rero yitwa insonere Simoni niwe wabimbwiye ubwe kuba mutumiye bamubwira ati bira bintu mwakoze ni ibiki jyewe rero icyo mvuga nuko icyo gihe jyewe ni gihitekereza ko abanyamerika babonye iturufu ikintu cy'iturufu bashobora kugenderaho muri kare ya gace bagende kugira ngo urumva abarusi bimwe bitaga URSS byaragaragaraga ko nta kundi bigiye kurangira kubera uriya Gorbachev na Perestroika ni mari na Glasnost ni mari ibintu ibyo byaragaragaraga ko mbese hagiye kuba ikarita y'isi y'ibihugu bikomeye igiye guhinduka kuko abarusi ntibagihari ubwo abanyamerika bakaba umwanzi wari usigaye n'ubufaransa bagombaga kugenda baguguna ku buryo bakuramo muri Afurika ibyo rwose birazwi nabyo muri geopolitiki ntabwo nabitindaho rero by'impunzi kuko urumva birazwi byaravuzwe ahubwo ikindi cya kabiri najyaho ni cyerekeye bari abanyagitarama bapfuye kandi nacyo ntagitingaho kubera ko ibyinshi hari ibizwi n'ibitazwi ndumva nza kubigarukaho gatoya mu mwanya urupfu rwabo narwo umuntu yarushyira mu bintu byatumye umwuka utuma iriya ntambara ibaho nayo ishoboka kandi kubera ko bazi ko mbese ibyo bimwe bitaga abakiga n'abanyenduga ko ibyo bintu abo bantu nibatera batazashobora gufatanya ngo babarwanye umva biya bintu rwose bifuza abo bantu b'igitarama zaciyemo igihugu kabiri gusase ahubwo ngira ngo mwumvise mu minsi ishize hari umuntu uba muri Senegali watanze ubuhamya abishyiramo Serubuga mwarabyumvise byahise mu kunoze ku mbaga mpuzambaga niba sinzi ukuntu mubyita nuko yavuga ukuntu bapfuye ariko nanone idongo bavuga ngo Serubuga niyo yabigizemo uruhariro runini icyo jyewe nakongeraho nuko ariko numva dusa n'abigarukaho mu kanya nuko mu by'ukuri bariya bose bavuga basuve ya prison ari abantu bandeba abasembagare abasebahunde bose bazize accident y'imodoka bakajya kubona imodoka y'abagonzi ndetse hari n'umukomanda umunyabutare witwa Ndamiyinka niwe wari ku ntunze ku Kigali kuri Kayi Kigali nijoro arayizamu nawe ni kamyonje mbore singe nk'uguca mu ijambo cyane abo bantu bicwaga n'abantu bo mu majyepfo oya usibye Ndamiyinka abandi nabo mu majyaruguru nyine bazi amabanga kubera iki kuko mbagira ngo nk'abantu batabizi ndabizi iyo umuntu akubaza ibibazo nk'ibyo uravuga uti suriya n'umwana uriya ntabwo abizi wowe ntabwo kibizi wowe urabizi cyane wabibayemo erega umva bicwaga nande bicwaga kubera iki umva hari njyewe nabyanditseho nkurikije ariko urubanza rwaciwe muri 85 byose babigereka kuri Rizindi nuko murabizi Rizindi arafungwa n'abandi nabari ababiseruka n'abandi bose bavuga ngo nibo ariko
abo bakuranaga nk'uwo witwa Ntibandeba yari muri yatekaga uroko bwo ku Gisenyi, uwitwa Sembagare yatekaga uroko bwo mu Ruhengeri, na Sebahinde Sebahunde we yari yatekaga sekurite yo mu Ruhengeri maneko mu Ruhengeri. Abo bose n'abandi benshi bapfuye bazize agisida z'imodoka. Izo gereza bayoboraga za sekurite zo mu Ruhengeri n'ahandi bakoragamo niho abo banyapolitiki b'igitarama bajyanywe bagiye gufungwa, bafungirwayo, ni naho biciwe muri izo gereza. Naho biciwe ariko hari n'abandi bari ku Gikongoro nabo bajyanye bose, ariko bakabica mbese n'inyamaswa ntizibikora. Ibyo byerekana ko ibyo byo kwicana mu Rwanda nta ari kwica amoko, kuvuga ngo abahutu ngo bica abatutsi, reka da n'abahutu nabo baricana hagati yabo, baricana rwose kandi babishe bunyamaswa babima amazi. Hari uwamaze iminsi 59 yaranze gupfa, nuko baragenda babahamba ari bazima. Ibyo n'urukiko nibyo by'urukiko rwavugaga, ariko bakavuga ko ari izinde wabikoze. Umva icyo gihe rero barabisomye, ubwo rubanza bararusomye, abantu bakubitwa n'inkuba, nubwo bari babizi bwose bazi ko abantu batakiriho bakubitswe n'inkuba. Nibyo tuba mvuga nti urabona yewe navuga nti buriya icyashobora kutuma Abanyarwanda dushobora gusubirana tukubaka igihugu abantu babamo ari ukubabarirana. Kubabarirana rero nibyo koko nabitekerejeho, hanyuma nsa n'uwisubiraho, ariko ntisubiraho cyane. Bwo kubabarirana ni ngombwa, ariko tukababarirana umuntu azi icyo uriya yakoze, nk'uko bagenje muri Afurika y'Epfo. Hari abahungu genze umuhungu rero namuvuga nuko, ariko sinzi niba yitwa Bizindori Albert, amaze iminsi anavuga ku maradiyo hano, nagiranye n'ikiganiro hano mu minsi ishize. Uwo Bizindori muzi muri Nyakinama, ari umunyeshuri wanjye koze geography. Noneho yari umwana Troma, mu Kinyarwanda ngo hasigaye irindi zina ryitwa Troma. Icyo gihe ni muri za 80 ariko yari afite Troma kubera se. Ubwo rero umubwiye ngo babarira, atazi uwamwiciye, atazi uko byagenze, umva ntabwo agukundira. Birashaka ko dukora nko muri Afurika y'Epfo. Abakoze ibintu bakabivuga bati wowe wakoze iki, wabigenje gutya, byagenze gutya, turakubabariye ariko ibyo wakoze sibyo. Urumva nanjye nashushe n'uwisubiraho, kuko muri Atene abo barwanaga ni abandi babyitaga cité état ariyo Atene ari Sparte. N'abanyarwanda ni twebwe twicana hagati yacu. Urumva rero biragoye kugira ngo uvuge uti ntacyo mbajije, kandi naratakaje abantu banjye, barishwe bakicwa nk'inyamaswa. Tekereza umuntu kumara iminsi 59 atarya atanywa amazi. Hari abafataga ibyo ni mu rukiko, ni byari mu rukiko mvuga, bagafata udutambaro bagashyira mu ntuze mu miyoboro y'amabyi n'inkari n'iki, nuko bashyiramo hanyuma bagakamurira mu kanwa kugira ngo babone amazi. Ubu ibyo bintu inyamaswa zirenze zose, inyamaswa nta nubwo zikora ibyo. Urumva ko ibyo bintu biteye ubwo byo, kandi mvuga biri mu ntuze y'urukiko rwo mu Ruhengeri, usibye ko babigeretse kuri Lizinde wenyine. Simvuga ko Lizinde ari umutagatifu, ariko niwe babigeretseho. Murakibaza rero atese buriya koko abantu bapfuye kuriya, nta wundi mu batetse Habyarimana atabizi, Habyarimana n'abantu be bari hafi. Nuko ubwo hakaba hari akandi kabazo rero nanone nshaka kugeraho, nuko kandi ka gashobora gutuma ibintu bimwe twabyumva, dushobora kubyumva cyangwa se abantu babyumva kurushaho. Naka kabiri kandi karagira, ndakeka kagira kuri byinshi, nibyo bikeka ariko nshobora kuba nibeshye, ni urupfu rwa Mayuya. Murazi ko
kuitariki ya 19 yuko akane nongo nani numunani ya mayuya ndibaza yuko ari inkomoko yari muri za gisenya hari muretse wumvese muretse wumvi ndabigutekereza rwose ubwo icyo gihe Colonel Mayuya yarashwe n'umuserija witwa Birori masasa asohotse mu biro bye aramubwira ati rwose urampora iki ndaramurasa aramwica Birori yarahunze ageze igitarama arafatwa baramugarura none batangira kumubaza bamubagiye waravuga ngo uzabwira Habyarimana gusa nta wundi zagira icyo mbwira nuko babyumvise bafata intunze baramunika amugira mu bitaro n'intunze n'umusego umukiraho bamugire ko umusego baramunika nuko ubwo bakiraho komisiyo yo gukora nketi kugira ngo wamenye uwishe Mayuya Habyarimana yashaka kumenya kuko iramukundaga cyane n'impamvu nkubwo Mayuya bamwishe kubera iki uretse se wumve nyine nawe uraza ndabikubwira uze kwihitiramo kuko urumva igisubizo ntabwo nkizi ntabwo kurihitiramo ubwo rero abo bashyizeho witwa Nkuriye Kubona ni BM bashyizeho witwa Mutambuka Munyakibuye bomi n'abanyakibuye byumba abanyabyumba bomi ni ba BM Mutabaruka we Mutambuka we yabikoreye rwose ndamuzi twahuriye nari mu Rivera Neuve muri 88 89 abikorera urusenda ndamuzi twarahuye bashyiraho n'undi rero witwa Ndibwami uwo Ndibwami yabaye JP ni warindaga Habyarimana atekaga wa JP warindaga Habyarimana noneho Ndibwami ubwo bakoza nketi bageraho basanga ngo biragana ariko urumva ni hagiyome ngo biragana kwa Gata na Serubuga abo bantu uko ari batatu twarahuye darababajije Nkuriye Kubona namusanze muri Kameruni muri yaratuye muri quartier yitwa Jean Vespa ubu sinzi niba cyatuye Mutambuka twahuriye mu ntambara hariya twahuriye mu Ruhengeri Ndibwami we yari muri ba bandi banditse ya komisiyo yanditse ka gatabo gategura ingabo ku Rwanda ngo ku Rwanda kwemera kubana na n'inkotanyi yari ari ka gatabo hagaragaramo n'izina ryanyu uko mwafatanije nawe ye ariko sinzi nimba basirikare barimo nuko Ndibwami rero twaraganiriye yewe kanyagasa niwo mwijuru yarafite urwango uteye ubwoba uwari kumuha Serubuga yari kumusya akamukuramo ivu akarinyanyagiza kwari ivuganiye si ibyo mpimba nige twavuganye rwose ubwo kandi rero wumve muri 1994 yari muri leta majoro noneho burya hari abasirikare benshi b'abagandi n'abasomali n'aba Eritrea baje abo mu Rwanda cyangwa se n'inkotanyi baje mu nkotanyi baje gukora ikiraka baje gukora ikiraka yego nuko ubwo bigeze uziko byatinze kandi burya barapfuye benshi n'ubwo refaro batsinzwe ariko hapfuye benshi muri bariya bateye nuko muse ba depute baba gande atese buriya abantu bacu barapfa bazira iki bamusebino ati bazani vuba noneho Ndibwami ari muri leta majoro azi amasasa asiga uko angana nuko akababwira ati nimwihangane ejo nta sasa bazashobora kurasa Kagame akabwira Museveni ati nimwumva nuko kuko bari bananiwe barambiwe pe ntabwo tubyumvise neza uwabwiraga inkotanyi ngo nihangane mu Rwanda amasasa agiye kubashirana ari mu ngabo z'u Rwanda Ndibwami ari muri leta major ntabwo yanahavuye yagumyeyo yahise agumaho ntabwo yigeze ahava birumvikana ko niba aratangaga amakuru mu nkotanyi birumvikana ko yazitegereje mu gutsinda kwazo agumana nazo gusa ko zamuhembye
Nuko ubwo rero urumva ubwo bashatse bari babonye mu byukuri aho ukwica amayuyu aho byavuye nuko ubwo barangije kugira baragiye gutanga raporo Habyarimana avuga ati ese bagomba ko yaragize babandi ntuze Cornelien byo bita Cornelien mu Gifaransa kimigenze nuko ubwo ahitamo kubafunga impamvu rero ndumva tuza kuzigeraho uko mitekereza ariko ubwo rero yafunze bandi ibwami nkuriye kubona na mutambuka barafunzwe ubwo nkuriye bavuyemo ari haje iriya leta ya opposition niho bavuye mu buroko nkuriye kubona bahise bamushyira mu ntuzi niwe watekaga ikanombe niwe watsohoye bagoswe niwe watumye aba bari barahuse ari abasirikare n'abaturage basohoka uwo nkuriye kubona ariko ndi bwami we avuga ati bari abashenzi urwango rumwe twarivuganiye akavuga agiye kurira rwose umuntu w'umugabo nuko yari afite nukuva ko hari amakimbirane akomeye cyane mu ngabo uretse rero uretse ntiturabigeraho ndatinya ikise ariko byabaye ni ukubivuga ubwo rero iyo navuze nti buriya baravuga Serubuga ko tuzi ko ari abashiru bishoboka bite ko bakwica undi mushiru nkabo nuko ntangira kubitekerezaho nsanga mu by'ukuri bariya twavuga ko bari hamwe mu Gifaransa bavuga ni panier de crab sinzi ku muntu bivuga mu Kinyarwanda ni panier de crab zimwe ziri mu ntuze ziryana kuko ubwo nagiye mu ntuze nakoresheje umunyeshuri wakoze kera yitwaga Alice Mari Hakizimana ngira ngo wakoze memoire ku bushiru hanyuma hari naho Imana nawe wanditse igitabo cyaho ngaho hari n'abandi naho Imana Ferdinand ubwo hakaba rero n'abantu twavuganye benshi mbabaza ari abaho ngaho ari abandi ku buryo nicyo cyatumye mvuga nti burya twari tuzi ko ari abantu bumvikana naho ni panier de crab itegetse iri hejuru mu butegetsi mu Rwanda umva ariko bimeze mu by'ukuri hariya bitaga sous-préfecture ya Kabaya ku Rwabugiri bayitaga Kageyo niho Rwabugiri yakiriye uwo bita Comte von Gotzen muri Kageyo yitwa Kageyo bahitaga Kageyo nyuma bahita Kingogo n'Ubushiru aho hantu rero mu by'ukuri hari ubutegetsi busobekeranye hari ubwami sinzi niba navuga ko ari ubwami ni bya bindi abanyiginya bamaze gufata u Rwanda babisha abahinza ariko ubundi bari abami bwari ubwami bw'ahantu hatoya ugero hari ubwami bune hari icyo bitaga ubwana mwari hari ubushiru hari ubuhoma n'urwankeri haruguru ubwankeri ubuhoma rero ni nko nyamutera ikora no kuri giciye kuko urumva ntabwo uko babigabanyije nyuma ntabwo byahuraga neza izo ntuze abo bahinza sinzi ukuntu navuga nimba ari ubwami cyangwa abahinza sinzi ukuntu babyita Kagame yavuga mu toparishi ngo nabahinza kuko abahinza ariko si abahinza ntabwo ari abahinza abahinza ni izina abanyiginya babisa abanyiginya bari yabo bubatse u Rwanda ariko ubundi bari abami bafite ingoma bafite iki nuko ubwo wareba rero ugasanga mu by'ukuri izo ntuzwa kwarenye zararwanaga buri gihe keretse bafatanyaga ari uko barwanyije u Rwanda abanyiginya bubakaga u Rwanda nyine aho barafatanyaga n'ubundi bararwanaga buri gihe
ubwo rero tuvuge tuvuge ubushiru na Rwankeri kuko batekwaga na bamwe burya mu bushiru hari umutware wabo wa nyuma yitwaga Nyamakwa Nyamakwa ni sekuru wa gata na zigira nyirazo kandi ubwo akaba arabo bita abazirankindi abagesera abazirankindi bakomoka he hari uwitwa kera bita Manyori wavuye mu Gisaka ari umugesera muzirankindi araza anyura mundiza ahasiga urugo ku buryo mbonye umutwa amukomokaho umva mbonye umutwa nawe numugesera muzirankindi numunyori ngo babitaga abanyori numunyori nuko ngo yavuye mu Gisaka kera ngo kuri Kimenyi wa mbere ari we bitaga Musaya ariko ubwo nta wamenya neza nimba bihura koko icyo giye ni giye cyitwa Ruganzu Bwimba uwo Musaya niwe warongoye mushiki witwa Robwa hanyuma ngo yagoma kubyara uzafata u Rwanda yitura ku ngoma y'Igisaka yitwa Rukurura yituraho arapfa n'umwana aragira nicyo gihe ngo uwo Manyori yaba yarahavuye araza anyura mu ndiza ahasiga urugo rumwe ariho mbonye umutwa akomoka mbonye umutwa uri ya prezida hanyuma abandi barakomeza bajya gushyiraho ubuhinza bwo twavuze ko ariko tubwita bwo muntu uze bwo muba mu bushiru abo rero bakomokaho babashiru babagesera bazirankende ni Sagatwa imbonabaryi ni Bagosora ni Buregeya n'abazigira nyirazo nyine wumva noneho ubwo urumva ni abantu bari kumwe bon noneho haruguru gatoya muri Rwankeri naho hategetswe nuva n'umugesera muzirankende burya gushaka nzirorera ngo abe mu babo buri gihe naho byaturutse niriya ntunze kubona mbonye umutwa simvuga ko mbonye umutwa atakoze akazi gakomeye yugo kubohoza abahutu ariko niyo bahisemo ngo bashyire muri ya stade y'igitarama ujye guru ni ibitangaza bindi nuwa bari bazi ko ari uwa n'umugesera muzirankende umva noneho rero ubwo munsi buke hakaba bwana mwari n'ubukoma n'ubuhoma iruhande bufatanya bufata giciye bufata Satinski za kibirira uva byagendaga bihinduka ntabwo byabaga intuzi abo ngaba rero uribuka afa sinzi niba ubizi ariko abanyiginya witwa Mibambwe ndumva ariwe Mutabazi yari yahungiye hariya Ibukavu ahunga abanyoro none hagarutse agaruka anyura Inyanza hari urwoye ku rwese rwose ari Inyanza niho nuzi yaratuye rero Mashira noneho kandi ubwo niho warongoye Bwiza Bwiza bw'Amashira mwumvise nyine udashirira nirongora nuko ara yohereza umuntu Mashira arimo ategura iminsi mukuru yo kwakira umuntu zewe nuko baragenda bica Mashira abantunze ababanda bategekagaho bamwe barahaguma abandi barakuko Mashira ni umubanda barambuka bajya hakurya bahakora uhinza twabyise uhinza ubwana mwari nuha ni ruhande ubuhoma n'ababanda buriya ntuze aba uriya Serubuga ni umubanda ariko w'umuhoma wumva w'umuhoma ntabwo ari umubanda w'ubwana mwari hari barwendeye bamayuya nabizimunga ahubwo nabizimunga agomba kuba ariko akomoka kuko icyo gihe
nicyo cyatukubera bamaze kwica Mayuya kandi ntuze bahura cyane uriya kaje guhakwa nuko nibwo bizi Mungu bamubwiye ati ushobora kwihorera ngwino tukwereke aho wihorera nibwo agiye mu nkotanyi buriya na ntuze n'abagosora yigeze gushaka kugenda kubera ko nta ntuze bamuhaga nta mwanya ugaragara bagosora bari mu kiki ubwo numuzira nkindi numugesera muzira nkindi gesera muzira nkindi yee urumwe ntabwo bumvikanaga ko se ku serubuga yego numubanda numushiru ariko numuhoma umuhoma ntuze nuwo mu bwana mwari ubwo urumva ko ntabwo bumvikanaga cyane bashoboraga gusubiranamo kuko bashobora kuba bafitanye inzigo twe tutazi kuko bararwanye kera barwanaga buri gihe bashobora kuba bafite inzigo tutazi ubwo rero Habyarimana we ni umuntu wavuye Buganda yavuye muri Kigezi ntabwo nta ngufu afite na busa no kuvuga ko ntabwo ari umugesera w'umuzira nkende keretse nyina n'umuzira nkende nyina n'umugore we n'abazira nkende ariko ubu witwa nzabagerageza niwe mwene wabo gusa pauni umuntu afite nuko ubwo nyine yavuye sekuru witwaga Rugwiro niwe wavuye mu Kigezi araza turahariya ahubwo ntangazwa no Kagame namenya ko arimo aterekera kuba mu Rugwiro ko aterekera sekuru wa baterekera sekuru wa Habyarimana bamenye azahita bamu none se sekuru yitwaga Rugwiro urumva se yitwaga Rugwiro Habyarimana hariya village Rugwiro yahise yahitiriye sekuru urumva wowe ntabwo yabimbwiye ntabwo yambwiye cyangwa yarahimutse ariko araterekera sekuru wa Habyarimana urumva ntabwo yabimbwiye ariko sekuru yitwaga Rugwiro kubona hariya hitwa Rugwiro simbona ko simvuga ko ari ibintu byaje gutyo Kagame ntabwo azongera kuharara yaraterekera sekuru wa Habyarimana wumva ubwo rero hakaba na ntuze Nsekarije we ni umwega ntabwo ari kumwe nabo ni umwega kandi akenshi avuga ko ari umututsi kandi ukuntu abanyarwanda dushekeje muri 63 Nsekarije yabaga icyangugu yapakije abatutsi amakamyo sinzi umubare ajya kuroha muri Nyungwe ndabizi kuko yego mbizi ku buryo umupadiri w'umututsi uwo Nsekarije yakoreshaga yagiye mu ntebe ya penitensiya amubwiye urumva kwica abantu bangana gutyo ntushobora kugira amahoro nuko ajya gusoma ajya mu ntebe ya penitensiya padiri aramubwira ati ibyo byaha sinshobora kubigukiza ntabwo ushobora kubigukiza kuko urumva n'abantu ijana magana bihumbi Nsekarije yapakiraga abajyana kubaroha muri Nyungwe uzabaze hari abantu benshi hari amakamyo yagiye kumera abantu y'abatutsi Nyungwe muri 63 hari iwanyu cyangugu nuko kandi ubwo Nsekarije bavuga ko ari umututsi bavuga ko muri 88 yinjiye mu nkotari azinjiyemo muri 88 niko abantu bavuga icyo nshobora kwemeza nuko mushikiwe ubwe yaranyibwiriye ati muri 94 twarindwaga n'inkotanyi urugo rwacu twarindwaga n'inkotanyi zihari urugo rwahagana he aho yaratuye nyine hari Kigali bari bari Remera bari hehe simbizi umva ubwo rero ibyo byose wabiteranya ugasanga mu byukuri abahari abategetsi kuba ravuga ngo nabashirwa nakazu nta kazu karimo urumva ko abo bose
ibyo byatumaga professeur Louise Imana rauri yani ibyo bintu zanye ni ibintu bishyashya mu mvugo rusange ya hano hanze ndetse n'abazungu nabitwa ngo nabashakashatsi n'abahanga mu byibazo by'u Rwanda icyo kintu ntabwo bigeze ntaho nange ndasoma ariko ntaho nigeze mpurira nacyo kuko ibingi butugaragarije ni ibintu kuri jyewe bifite ingaruka bishobora kugira ingaruka zikomeye niba bari abantu bafite ukuntu ndashaka kuvuga bari abavuga ngo nabara akazu abantu bise ngo nakazu amacakubiri hagati yabo ageze aho ngaho aho tubwira aho kuba baricanaga hagati yabo muri bo bakagira amakimbirane ngana ryo numva bishobora kubyara ibintu bibiri kimwe cya mbere nuko ahashobora kuzamo uburangare ntibashobore kwita ku bibazo by'igihugu bya rusange bakaba muri ubwo muri ayo makimbirane n'ubwo busambo icya kabiri nuko ashobora kugira abajya kugambana hanze bagambanira abandi reka bikubwire rero uwitwa Sagatwa ngo we nyina ngo ni umugogwe no muzirankende ariko nyina ni umugogwe niko nuko bavuga ngo harabavuga ko yahaga ntuze inkotanyi urumva yageraga hose ahubwo hari n'uwambwiye no kuvuga abantu byo biragora avuze ati jyewe uriya muntu ntagomba kwinjira muri leta majoro Sagatwa kandi ubona ukuntu yari iruhande rwa Habyarimana bo hari rero ntunze uriya Serubuga ejo bundi yasohoye igitabo kivuga nyine memoirize ariko wasoma mu byukuri ugasanga nta kintu abusa avuga usibye ibibanza avuga ukuntu ntuze nsekarije narizinde bakoze ibintu by'amafuti ariko nabyo wareba ugasanga mu byukuri bishobora kuba ari règlement de compte nta wabimenye urumva ariko arabivuga nyine ukuntu n'ukuntu yagiye mu ishuri ukuntu Habyarimana yamwigishije cyane cyane urumva kugira ngo amuyoboke ugeze hariya ngo ni Habyarimana wamwigishaga kugira ngo azajye muri sogondera arabivuga mu gitabo cye ariko wagera ku madosiye dushaka kumenya ko byabaye nta kintu nabusa avuga umuntu uvuga ngo muri 2023 ngo ni ntuze ni komite y'usaro abanyeshuri bo muri universite ngo bakomeze komite y'usaro bakwizi ntuze hose hanyuma se abandikaga amalisiti i Kigali ni abanyeshuri bo muri universite ese abanyeshuri bo muri sisi bashobora kugira ububasha bungana butyo ku buryo ingabo z'igihugu zirahari abayobozi b'igihugu barahari abanyeshuri ubwabo bo muri universite bagakora ikintu mu rwego rw'igihugu cyashoboka nyine kuva zibyo ari ibintu kandi ubwo ntuze uriya Sebatware aravuga ibintu bidahura nabuza n'ibyo ntuze avuga bo hari biriya byarize by'abanyagitarama wumvise nyine ko bavuga ko Rizinde atashoboraga kugenda ngo abwire Biseruka ngo nafata abasirikare abagire gutyo kuko neta majoro ibikora umuntu maneko ntashobora kugenda ngo abwire umukomanda de place ngo ohereze abasirikare bigomba kuva muri leta majoro abasirikare niko uzagira ubaza wese niko azakubwira ubwo rero nta kuntu abo chaine de commandement ntabwo barimo ubwo rero we ibyo nta kintu avuga na busa y'ukuntu bari abanyagitarama bapfuye kandi wumvise uriya muntu uri muri Senegal aravuga ko ari we ntabwo mvuga ko ibyo uriya avuga ari byo ntawamenya ariko arabivuga noneho Serubuga ntagira ikintu avuga na busa kuri ibyo bintu bikazi nuko noneho bya coup d'etat ya 1980 nabyo arabivuga ariko nabyo nta atagira ikintu avuga mbese ntacukuramo coup d'etat ya 1980 kuba dukurikiye Rizinde na Kanyarengwe
zina Kanyarengwe Kanyarengwe arahunga arahunga aba president wa FPR twumva nuko ubwo none akavuga ati gose nategetse neza kuko twaratsinze muri 90 mitari ya 30 z'ukwa 10 waratsinze ati rwose ati nageze intoma numva merewe neza ake no se bwo gutsinda se no se twaratsinze kuki twangara se niba twaratsinze ake bagirwa kuvuga ko mu byukuri nta utaruzi ko bazati inkotanyi zizatera nta utarubizi rwose nta utarubizi natwe twagendaga gutya ntabaraga umuntu uvuye ubugana kwigatira ati hari ahantu mvuye barimo barategura intamba nuko ubwo aravuga nyine koko ko yongereye aba muri SM ibyo nibyo kuko nari impari na muri SM natangaga nahigishaga amakarita gukoresha amakarita aya ngaya bita topographique nuko natangiye ari 25 ntuzi umwaka ukurikiye wa 80 ukurikiye wa 150 urumva ko ihari akaziga barabibonaga noneho no mu Bugesera arabivuga ko bajyanye yo abantu promotion nka zitatu z'aba soda ajya kwiga kandi koko nizo zabaye bumvise bavuga batewe muvumba zareshatu ngira ngo nabo ngabo barwanye birakomera ahubwo icyo atavuga nuko nkubwo ngubwo ntuze weneretse neretse aravuga ati ikintu kishe far ni ubutegetsi bumwe kuva mu myaka 20 ati bagombaga guhindura akantu rero seruga nawe akomere akuraho gutya ashuna kantu kubusa vuga nuko buriya ngo mu Rwanda baravugaga ngo amasasa arasaza kandi koko ngo arasaza koko simbizi sinigeze nkora imbunda mu buzima bwanjye ngo amasasa arasaza n'imbunda bakavuga bati reka tuzajye tugura imbunda mu Bubiligi kuko nibo niho baziguraga tubaha amafaranga noneho izo mbunda bazaziduhe habaye ikibazo nuko muri 90 burya mu Rwanda intambara itangira mbese ni nko muri 94 abasoda burya nta masasu yari ahari amasasu ahagije yari ahari ubwo bagezaho amafaranga agera kuri 250,000 z'amabirigi icyo gihe narabaze nsanga byaranganaga na 10,000,000 z'amadolari nuko ubwo byose birerekana ko intambara igiye kuba ayo masasu ntibigeze babwira ababirigi ngo ni muyaduhe intambara itera mbese abasoda bafataga bya bindi byo za Ariane Field zo muri 45 ni inyongereza zo muri 45 barwanishaga nuko inkotanyi ziba zabatanze mu Bubiligi ziravuga ziti bari abantu nabicanyi dore mubonye ukuntu bafunze abatutsi bafungaga 800,000 nuko Ababiligi barabihagarika mbunda barazihagarika 10,000,000 z'amadolari nuko bayihaye inkotanyi nyuma bayihaye inkotanyi byararangiye twumva none se ubwo ngubwo nibwo butegetsi bwiza ahubwo rero nari nabikozeho mfite rwose amatelegramu yose yahita amajugu yinyafite ku buryo ibyo navuze uko byatangiye ntacyo bivugaho ukuntu yafasha yagendaga muntu uze basirikare birutse noneho bafata ka kamwe ka kadogo nimari kadogo nimari iki bari bafashe aho ngaho akagenda akajyana muntu uze muri helikopteri witwa Kanyamibwa Jacques niwe wamutwaraga abahani turuze yari majoro bakagenda kareka batayuhuye yirutse ati do akagaka niko katumye mwiruka aza ati nakagaka koko pedidi naka ati nimuda byari twinkwera ubundi mutwereke dusubireyo ibyo byo nta bivuga kandi ibyo urumva koko ni ibintu byewe nakuye muri izo za telegram hari byinshi atavuga mbese
byinshi atavuga aravuga ibyo yumva ko yabarakoze nuko urumva ko mu byukuri azi byose kuko arahari muri 1983 yarahari 1980 yarahari 1990 yarahari ibyo turabikeneye abanyarwanda turabikeneye dukeneye ko batubwira ukuri hatubeshya havuga ntuze ibyo umva ibyo byo kusoma ibita uziko ari byo nkora ibyo nakoze ubona ugasoma teze kwavuti ese kuki utagerageza hari ese kutagerageza hari ese kutagerageza hari ni kritika muntuze rwose ntacyo usangamo mu byo dutegereje abanyarwanda ku bapfuye bate bari abanyagitarama bapfuye bate muri mirongo bari abari izindi izindi rwose si mvuga ko si umutagatifu ariko bimugire ko byose kandi wareba ukaba wasanga bamurusha ububi nibatubwira ukuri turashaka kumenya ukuri atari ukuvuga ngo turashaka kwihorera cyangwa kugira gute ariko tumenye ukuri tuzubake u Rwanda twebwe urabona jeho ruse bizikaje imyaka ingahe cyari ni ubuzima bwanjye buri nyuma yanjye urakomeye oya ubuzima bwanjye buri inyuma ntabwo mbona imbere ariko ntarabyanye abo bana bazakenera kuba mu gihugu kitubakiye ku binyoma wumva icyo ni ikintu nashaka kuvuga mvuga ko mu byukuri kandi rari gisetsa nuko abo babanda na bakoranaga n'abasindi n'abanyenduka n'abanyenduka uriya ntuze n'umubanda naho Imana Ferdinand n'umubanda w'umunyenduka kandi uzi ukuntu uva ibyacu n'umubanda simvuga ko ababanda bose baturutse mu Nduga ariko abategekaga hariya bakomotse bahunze mashyira amaze gupfa wumva ibyo rurumva ko ni ibintu icyo kintu ariko kugira ngo munyemereye Professor Uwizeyimana Lauriane munyemereye tukigarukeho buke ikintu cy'amoko aya bavuga ya Kinyarwanda yewe wenda byazaba ikindi kiganiro gikomeye kuko niyo bavuga ngo Abahutu Abatwa Abatutsi ngo nibo ngo ntihagire ubivuga ngo abaciye Abanyarwanda mu bice ngo Abanyarwanda ngo bakicana ariko niba umaze kutugaragariza ko bicanaga hagati y'Abagesera Ababanda Abega kuki se niba banga bashaka gukuraho amoko y'Abahutu n'Abatwa n'Abatutsi none bavaneho n'aya y'Abega Abagesera n'Ababanda n'Abasindi kuko nayo umwicanyi ayaheraho n'ubundi akica bare honest umva kuyakuraho ni uguta igihe ahubwo no kuyemera ko ahari arahari ntabwo uzakura ngo bigukundire kandi kumera ko Abahutu bariho Abatutsi bariho Abatwa bariho ariko ntibimpamvu yo kugira ngo abantu bikene aho ndagira ngo humvikane neza kuko abantu baravuga ngo kugira ngo u Rwanda ngo abanyarwanda bazabane neza ngo nuko avaho Abahutu n'Abatwa n'Abatutsi ngo abanyarwanda bazabane none se uzagira cyangwa paf bivuyeho uzaba wibeshya ahubwo ni ukubifata ku buryo umuntu atumva rutundi ngo nuko ari Umuhutu cyangwa se ngo nuko ari Umututsi Umuhutu nawe ntiyumve ari munsi y'Umututsi kuko nta kintu kibatandukanya ibyo twarabivuze kuva kera numva twara hari ikiganiro twabivuzeho nta kintu kibatandukanya na busa kandi nubwo babivuga bwose bamwe babeshya bapfa guhomboka batazi ibyo bavuga ntabwo bavuye mu mahanga Abatutsi n'Abahutu biyubakiye mu Rwanda hariya mu Rwanda ibyo ndumva twarabivuze bamwe bakatibike byarabuze ko hari uwavuye mu mahanga ibyo byose bose twese twavuye mu Rwanda abasekuruza bacu bari mu Rwanda bari mu Rwanda nyine si ukuvuga ko Habyarimana atavuye kigeze uvuye kigeze harabazaga bakajya mu bandi abavuye mu mahanga
kuko ibyo ngibyo byahuzeho kera ntabwo umuryango ntabwo ari amateka y'igihugu ahubwo buriya umuntu yigira ku wundi yewe nigeze kujya Burundi mu muri se nibyarira nka ntabwo ari kera mu 2014 noneho umuntu ukuntu bakora mu nteko ishinga amategeko yabo mu depute arahaguka ati yewe nitwa uyu nguyu w'umututsi w'umuhutu agahaguruka ati yewe noneho akavuga ati yewe nitwa uyu nguyu w'umuhutu mu nteko ishinga amategeko nuko akavuga uko abyumva ndumva bose bakamwubahira bakamwubahira icyo ari cyo bakamwubahira ko ari umututsi n'igitekerezo cye ntikigire icyo gihunga bakigabanya hari umuntu uravuga ngo buri Habyarimana kuvuga ngo yego gushyira ntuze mu ndangamuntu ntabwo ari ngombwa ariko kuvuga ngo ibyo ntibavuge ko hari abatutsi hari abahutu sinzi ko ubuse ko bavuga ko ntaba ariho sibo barya bonyine uva se barimo bategura si utari umuhutu se usibye biriya byanuze bariya uriya rucagu ujya kuvuga ngo nyina aramusambanye usibye bampura icyo ujya kuvuga ngo nyina ngo yasanze afite ibizuru nimba ari nyina bari inde abandi se nibandi ugiyemo uriya se ntuze uriya bafunze harya ninde wabaye premier ministre Pierre Damien Ronse umuntu samza mara kabiri se ni maze akomere basanga ari umuntu wubaka icyo gihe bazahitamu nagira imana bazamufunga nuko kandi bavuga ngo ntabwo kubuhari ngo rwose ngo turumvikana pe ngo harya ngo biriya ngo 94 kwijana ngo ubwiyunge ngo ababwirane programu ya Ndumunyarwanda ngo twese yatugize kinyarwanda umva batekereza kandi rero bikavuga n'abantu nk'umuntu nganuze inka yabira uriya mu general harya yitwa nde uravugaga ngo abana bo muri kabarebe inka ingiyi yabira akaba ari ujya kwigisha abanyarwanda beka tugeze kure wavuga bakakubita agafungu Professor Uwizeyimana Uriane nibyo rwose utweretse utubwiye nk'umwakademike umuntu w'umuhanga utwereka ibice byari mu banyarwanda bari imbere mu gihugu utwereka ese nicyo kigaragaza yuko abo banyarwanda bari mu butegetsi batashoboye kumvikana ngo babe bakumira iyo ntambara yaturutse mu mahanga y'inkotanyi cyangwa se ngo bagende bumvikane n'inkotanyi bashyize hamwe umva ari ukuntu bavuga Autriche utanokumuze kugira no ku masezerano ya Rusha uyu ufashe Autriche ubwo ariko ndavuga mbere y'intambara ibonye igiye kuribwa umutwe ariko barabeshya sibyo ariko niko bavuga umutwe uhushyira ushengeza mu byatsi cyangwa mu gitaka kugira ngo itabona uko bigiye kugenda ubwo rero mbere y'intambara hari iyo urebye hari abavuga ko buriya mu by'ukuri Habyarimana yashakaga ko impunzi zitaha noneho bajya muri komite santrali bakamwangira kandi urumva ni umuntu utari ufite ingufu nta muryango wari umushyigikiye yari afite nuko ubwo rero biriya byose byo kuvuga ngo twaratunguwe barabeshya njyewe urabona hari nshobora kuvuga ikintu nshobora kuvuga kandi nahagazeho nuko hari umuntu w'iwacu wari umusirikare witwaga Kanijabo nuko baramwirukana nk'uko birukanaga nyine ngo ni umunyabutare baramwirukana mwirukanye birararakara cyane nuko arabanza no gukena noneho kwa Rwigema baraza amubwira bati ngwino aragenda koko pe noneho nawe ashaka
kuzana wari umuserija majoro premier serija majoro nawe wacu wari wara ari reserviste noneho aragenda pe abonana na Rwigema araza aho kugira ngo agira ibanga abibwira ndindira imana uriya general ndindira imana abigeza kubabishinzwe nuko ugase kandi uwo musejama je yavuze ati rwose bimeze bicye bimeze bicye bimeze bicye nuko n'uzo uvuga ngo ubuntu bari babizi bati guti bo ubwo noneho kubera ko biriya bya 73 bari abantu bishwe baravuga benshi urumva na Serubuga wabyumvise ariko nta wamenye kugeza uzi nta kimenyesto kigaragaza ko Serubuga bigiyemo cyangwa se ko byari imana nawe yabigiyemo ahubwo hari abantu bigeze kumbwira muri abo barabasirikare nk'abo twahuraga nyine mbabaza bese kuki wafunzwe arambwiye ngo ni ntuze wabagiriye inama bigira umwami kuko nari umuzirankende n'umugesera w'umuzirankende muri wabagiriye inama ngo nta bihanga bibiri bijya mu nkono imwe rwose barabimbwiye ariko numva nkubiswe n'inkuba ntabwo mbyumvise neza ni ukuvuga ko Musenyeri Aloyizi Bigira Umwami yaba aragiriye abari ku ngoma kujya barwanya kwica ba Kayibanda barabimbwiye rwose barabimbwiye kandi nabo bambwira ko babikuye ku bantu bakomeye bo hejuru wumva ariko ntabwo nakwemeza ko ari byo ariko rero birashoboka kuko ni umuzirankende nawe kandi ukuntu yafashe Habyarimana amufashe neza kubera ko muri 59 yari yabanje gufatanya na Perode noneho Perode ageze aho mbese ntibumvikana ku bintu bimwe noneho bigira umwami ajya ku ruhande Perode asigarana na Kayibanda nuko ubwo bikaba byashoboka ko kuko kayi ntuze Habyarimana yari umwana nk'umwana wa Perode kuko yize mu iseminari Kabgayi ari mu gipande cy'abo kunyundo Perode niwe wamushakiye ishuri muri Saint Paul nyirango ni Saint Paul hari Bukavu niwe wanamufashije kujya kwiga Leopoldville ntuze mu muri universite Kinshasa cyo yari kiyari Leopoldville kwa ubu ni Kinshasa nuko ubwo rero akaba kandi apfa umunsi bajya guhamba bigira umwami nari impari nagiyeyo bari bazanye nka batayo abo mu bigogwe bose baraje abasirikare ukabona rwose ari nk'umuperezida upfuye nuko ubwo bakavuga bati yaba ari we wamugiriye inama ibyo ariko ntabwo nabirahirira barabimbwiye noneho ubwo intambara igiye urumva icyo gihe cyose icyo washakaga ni ukuguma ku butegetsi nka Kagame nawe nibyo arimo noneho baguma ku butegetsi kugira ngo iyo dosiye idasohoka y'abanyagitarama kuko babishe nyine navuze ngo ni inyamaswa birengeje inyamaswa kubona umuntu bamwima amazi akajya kunywa inkari zivanze n'amabyi urumva koko ibyo ari ibintu ibyo watubwiye kugeza ubu ngubu usa naho watugaragarije yuko buriya butegetsi bwari bwaramunzwe butashobora guhangana n'abantu baturutse hanze aba aribo bose u Rwanda gasibo bonyine ni u Rwanda kubera ko ariko nanone bigitangira ntabari gitangira abanyarwanda bose barahagurutse kubera ndibuka ko abanyagitarama abasore b'abanyagitarama nibo bahise bahaguruka baravuga bati nimudushyire mu gisoda tujye kurwana u Rwanda rwose rwarahagurutse ariko kandi rwarwana abasirikare ntabwo mvuga ko
lefaru batarwanye bararwanye ariko hari amakosa menshi hari amakosa menshi kubera ko nyine nta ntwaro taki ariko bararwanye ku buryo iyo abanyamerika batabijyamo ntabwo bari gutsinda yivuga ko batari gutsinda kubera ko ubundi ari uruhare abanyamerika bagize mu basirikari bari mu gihugu imbere oya barabivuga barabivuga ko yo bajyaga kwiga hariya mu bubiri bakora be ngo abanyamerika urumva ni ishuri rya OTAN nabo nyamerika bazaga kwigisha nyine ngo abanyamerika baba baragiye kuvugisha uyu bakavugisha uriya bakavugisha uriya bamuzana mu nkotanyi barabivuga ariko rero urumva kumenya niba ari byo ntawabimenye urazi ukuntu abanyamerika bakora ntabwo bagenda bavuze induru ni ukubikora mu rwihisho barabivuga ko hari ababo bari ba bemu bari inkotanyi mu by'ukuri barabaye inkotanyi abanyamerika babajyanyemo biravugwa ubundi mu ntuze nyine abanyamerika ba n'abayisiraheli uziko barafatanya basanze kubwira na kubwiraga bashobora kunyura ku Rwanda kugira ngo bagende barye isaha abafaransa nuko babaha intwaro zihagije hanyuma haza na biriya bya demokarasi kuko abafaransa baravugaga bati abanyamerika icyo bazitwaza kugira ngo badutere batere hari ahantu batwirukane bazaza bitwaza demokarasi nibwo habaye inama ya labor mitarabwira abanyafurika ati nimuzane demokarasi utayizana nta ntuzi nta kumufasha ariko nanone Habyarimana yari yatangiye kumwe bimwe bitaga aho naringiye kuhagera kugira ngo turebe uruhare umwuka wa demokarasi yatangiye wazanye umwuka wahise uhinduka amashyaka amaze kwemererwa gukora uburyo yavutsemo uburyo yakozemo nayo yazanyemo akantu muri urwo ruhurirane rw'ibibazo umuntu atakwisobanurira amashyaka nayo yavutse azanamo ibindi indi ntera y'ikibazo kugira ngo gikomere ubwo Habyarimana yari yatangiye nyine bimwe bise ajumyamento mbere labor yabaye mu kwa gatandatu muri 1990 ngira ngo ariko ajumyamento yari yatangiye ayikora ku buryo mbese nko muri Senegal MLND izagumeho ibyo yashakaga noneho haje amapariti abafaransa bavuga bati nimurwane tubafashe ariko muzane demokarasi demokarasi rero ntabwo ijyana n'intuzi n'intambara ntabwo bijyana rwose nubwo nibwo bigenze gutyo bajya arusha ariko arusha mu by'ukuri nababurenda afite akantu k'akayi maranye iminsi gatuma nkurura nuko ubwo abafaransa bakavuga bati ubwa mbere nyine rifari zari zikomeye 1991 abafaransa ntuze witwa Cohen Herman Cohen wari secretaire d'etat uza Afrikaine w'umunyamerika aravuga ati buriya kugira ngo intambara yorohe nuko mureka inkotanyi zigafata igipande cy'igihugu noneho Nsabimana Imana uriya Castar aravuga ati twebwe turi ingabo z'igihugu zigomba kukirinda none tugite aranga nabona itamba abasirikari baranga noneho abafaransa baravuga bati bariya bantu reka tutume batagira ingufu babimintwaro zimwe zantuze nyine zirasa kure ahubwo ku buryo uriya Gasana James wari ministre wa defense
ajya kuzigura muri Egypte abafaransa babonye meze gutati mu hotel ngizi barazizana ariko icyo gihotanye zari zafasha imisozi hariya muri byumba iri hejuru batongeye abafaransa batongeye gufata nibwo haje rero ibyo bya demokarasi ibyo bya demokarasi bije hirohamo kandi muri demokarasi mundi mu ntambara demokarasi ushobora kwitsinda urimo nani burayi iyo habaga intambara yurebyo nk'intambara ya mbere yo ku isi mu Bufaransa hari ubutegetsi bukomeye bw'umuntu nk'uwitwa Clemenceau yari ntabwo ari yari afite ntuze ikomeye cyane bo niba mu Budaki Hitler we na n'uwamuvuga nuko muri demokarasi igiye mu ntambara demokarasi baba bayishyize simvuga ku ruhande ariko siyo ijya imbere mu Rwanda rero iza igihe kibi kandi hari Kagame urebye abapfuye b'inkotanyi bapfuye nta wundi umuntu ari gukomeza intambara kuri iyi bishoboka Kagame rero kuvuga ngo bapfuye amagi ngo kumena amagi kugira ngo urye umureti nuko ubwo uko bajya Arusha urumva Arusha ntacyo ari kuri Kagame Arusha ntacyo ari ivuze Habyarimana nawe agakora amakosa ajya muri akora discours mu Ruhengeri avuga ngo ni shifu ni ntuze ni igipapuro umuntu ashobora kujya gukaraga akagera akagita mu musarani nuko ariko nyuma yisubiyeho nuko ubwo ukumva ko mu by'ukuri inkotanyi Arusha ntacyo byari bibabwiye kuko Arusha ituma abasoda abangaba bo muri leta izwi babazi ko amahoro agiye kuza none se njye gupfa ndi uwa nyuma mbarigiye upfa bwa nyuma nuko ugasanga ntibashaka ejo mfe kandi amahoro yaje mfira ubusa icyo nacyo ni kiri mu bituma abasoda batajya ku rugamba ngende mfe kandi abandi basigare aho ngaho nyine murahazi cyane kuko mwagize uruhare mwafatanije n'abandi kwandika agatabo ingabo z'u Rwanda ko gushishikariza ingabo z'u Rwanda gutoza ingabo z'u Rwanda icyo gihe za XFAR kugira ngo zizabane neza n'inkotanyi kubera ko amasezerano yagendaga agana mu cyerekezo cyo gusinywa no kwemerwa ibyo murabizi rero neza ko habayeho ikintu cyo kwirara bavuga bati amasezerano ariho azabaho nta mpamvu ihari yo kongera kurwana cyangwa se kwitegura intambara ikazi ibyo kuba nabyo byarasinzirije Habyarimana ubutegetsi si Habyarimana we kuko nta n'ubutegetsi yari agifite ahubwo ni leta ya gata hanyuma n'aba twagira mungu urazi ko byaragaragaraga ko abasirikare bose batekaga hariya ku mipaka bari babizi n'uwo Habyarimana navugaga yakoranaga n'uwitwa Nkundiye mu Mutara batumvikana ari nk'uwahuza imbeba n'injangwe batumvikana na busa kubera ikibazo nyine cy'uturere kubera ikibazo cy'ubusinzi niba ari uturere ntuze urumva Habyarimana baramufunze muri babandi bavuga ko nawe yabaye ikitso nuko ubwo urumva ntabwo ari yishimye yari ameze nk'Nkundiye nka ntuze ntabwo ari Nkundiye ni ntuze uriya Ndibwami ubwo niwe wategekaga mu Mutara noneho Ndibwami niwe wategekaga ndabitiranyira Nkundiye niwe wategekaga Habyarimana ari umukurikira batera Nkundiye adahari yo mvuze Habyarimana abantu bajye bumva General Habyarimana Emmanuel nuko ako kanya bahita biruka
menye ngo ariko haravuga ngo ari wabanje ariko ibyo si bizi neza nuko ubwo urumva ko ubundi umuntu uzi hariya ibyumba bari bazi neza hari witwa bahufite azi neza ko bagiye gutera bitegure byagaragaragwa hakurya nuko bakavuga bati reka inta ubwo kandi ntuze minuwari imbunda z'aba za far barazifungiranye none bafara bakavuga ati ese mufungiranye zacu z'abari yase ko mutazifungiranye nuko darera akimumira ubwo nibwo bavuze bati reka tugure intwaro miliyari esheshatu na ntuza bivuga uriya Jean Pierre Mugabe nibari Mugabe nibari nde arabivuga nyine ko bari bagiye kugura intwaro za miliyari esheshatu ati iyo bari abantu batahaba opposition itahaba izo ntwaro bari kuzigura rugenera Mark niwe wanze na ntuze na leta ya gata na baranze nyine bavuga ngo tujye kujya mu mahoro ngo muraguri intwaro ziki nuko zirabura ntambara iteye zirabura urumva ko mu byukuri Habyarimana ntabwo aragitegeka hari opposition usibye ko yaratangiye kuzamuka mu ntuzi batangiye kubera abantu bari batangiye kubona ko inkotanyi zidashaka amahoro nuko batangiye gusubira kuri Habyarimana ariko mu munsi ya 93 yarafite ibibazo nuko ubwo ngubwo Kagame we icyo yashakaga yarakize mufata ubutegetsi biriya byo kujya arusha nuko kugira ngo arangaze hatagira abantu batabona ko ategura ibindi ubwo hari hubwo hari ntuze sinzi nima mwarayibonye yasohotse mu minsi ishize wari ambasaderi i Bugande nta nubwo nasinye n'izina rye ariko iyo ryari Kanyarushoki ariko ntabwo bavuga bati aba bantu barashaka gutera umuti nuko muba mufite ingufu nk'izabo muri icyo kintu uwo ambasaderi yandi nimba na ambasade yabyanditse kuko ntabwo gisinye na ambasaderi mugomba ko mwarakibonye kuko nakibonye kuri ya ntuze y'abakunzi ba radiyo urumuri urakibonye nuko ubwo urumva rero ko mu by'ukuri arusha bari batwagira mungu barayemeye bazi ko bigiye kuba ariko umwuzukuru rwa Kagara afite ibigambi nuko urumva abanyarwanda bacikamo uduce ijana urazi abo bitaga amajyogi hari abo bitaga baki hari abo bitaga baki kandi ubwo igihugu cyose cyashyushye ahubwo reka ngusetse buriyo bavuga bati nimutebagura bakiga bari kubateba umunyama barashaka guho barwana gusa bashaka kurwana menya tuzarwana kugeza nta usigaye intambara ihagarare ari uko habuze abarwana mu Rwanda kuko ibyo bintu atari ishyano by'ukuri nkurikije tableau mumaze kutwereka uburyo ibintu byari bihagaze mu gihugu kuva muri za 1986 kugeza mu ya myaka y'intambara hagati ya 1993 ni ukuvuga ko nta yandi mizero yari ahari u Rwanda rwagombaga gutsindwa intambara yo intambara yagomba kuko mutugaragaje ko ibyerekeranye n'intambara n'amasasu n'imbunda bitari bihari mutwereka ko abayobozi baba ari ab'ingabo baba ari abayobozi n'amashyaka yaje gutoba abayobozi b'igihugu basanzwe inzego za leta zisanzwe bari barimo akajagari hose ni ukuvuga ko nta kindi kintu nta handi byaganishaga u Rwanda yo ruterwa cyangwa se intambara yarakomeye nk'uko yakomeje rwagombaga gutsindwa nta kundi byagendaga ntabwo rwagomba gutsindwa nka buriya ibyo navugaga iyo Bugenera atanga ko baguri intwaro ntabwo hari gutsinda
c'est bien d'avoir la seconde vie à la politique qui va gérer et on va mourir. Vous avez un jour et donc nous nous rouler l'année à la cour rouler ni ikindi kintu ibintu by'ubukungu kubera ko u Rwanda mu by'ukuri rwari rutegetse Habyarimana burya yategetse umva ushobora kumutuka byinshi cyangwa ukamugaya byinshi ariko u Rwanda yarutegeye kubyerekeye by'ubukungu nta wari kumurusha urabizi kuko nibyo wakoragamo ubushakashatsi yeah ariko nanone make tugira tugana ku musozo kuko amasaha aragenda yego ariko nanone ibyo bintu ngiye mvuga ko birimo ntuze birimo na ikindi kintu cyerekana ukuntu abantu batemaguranye kuriya kuko hari misoresore myinshi yari yabuze mbese kuyareba higana ikahabura noneho ikumva ko gutema ari wo muti ubwo twazabivuga ubundi kuko nabyo ubwabyo bishobora kugira ikiganiro reka tugana ku musozo watubwira iki nabyo ni byinshi byatujyana mu ntuza mu biganiro byinshi ariko hari umwuka wari hagati mu banyarwanda rusangi rubanda uvanyemo ni ukuvuga uvanyemo ingabo ukavanwa abayitegetse ibihugu bakuru inzego z'ubutegetsi z'inkuru abanyarwanda ku mirenge abanyarwanda batize rubanda rusanzwe ho umwuka winta umwuka wari umeze ute ku buryo abantu baje babacengezamo ibitekerezo byo kwicana birashoboka kuko ibyakunze umva ubundi mbere y'intambara rwose nta kibazo cyari gihari giye uko mbibona nta kibazo cyari gihari iwacu hariya barashakanaga hose bari mushiki wanjye wishingiye ku baramundeze ngo mushiki wanjye rongwe n'umututsi ba abahutu banshira ubwo gupfa ahubwo bandega ngo nakubise mu Burundi mu Ruhengeri ngo abakiganda banga banshira ubanza hari utari nuko basiga umuntu ngo ikindi ngo narongwe umututsi kazi ngo mushiki wanjye yarongwe n'umututsi kandi yari ikingiye sinigeze nanabimenya ntabwo igeze ambwira nuko ubwo kugira ngo mabwire ko rwose mu giturage nta kibazo cyari gihari ahubwo buriya irindi kosa ryakozwe rikomeye nuko ba inkotanyi zarateye bahita bafata abatutsi bose barabafunga 800 abafite icyo bashoboye cyose cyo bazi barabafunga bashyira mu buroko simvuga ko buriya Tito yarabivuze ko bari bafite amaserire ageze kurangahe ubwo hagomba kuba harimo abari bazi ko bagiye gutera bari bazi umugambi simbihakane ariko rero none se ntuze bari maniko urwanda ko yatwaraga amafaranga menshi iyo barivuga bati uyu ngu turamuzi uyu ngu kandi harabo bari bazi harabo nuko bagafata kwe kujya gufata umuntu utazi nuko bimeze hanyuma ukamujyana mu roka akamara amezi 6-8 none se urumva azavamo avuga ngo iki nuko nibwo ubundi mbere bigitangira abatutsi ntabwo bigeze bohereza abana babo bigitangira babohereje nyuma ari uko babonye nabo bavuga batangira kuvuga bati uzi ko buriya twasubirana ubutegetsi kuko nanone ako ngako ni kajya kabura iyo byakomeye buri wese agana ku bwoko bwe iyo byamagara ateyo hejuru niho bahungira nuko bihita bibintu ariko ubona imbere yaho nta kibazo nabonaga giyeho rwose nta kibazo no muri université nari mpari bavuga ngo ntabaza n'abatutsi baza kwiga bari bo basa ahubwo hari Bizimana asohoye igitabo ejo bundi
avuga ngo abantu batanga ubuhamya nuko byageze muri 2023 babirukana hari umu kigero wari twari umukobwa yatanze ubuhamya avuga ngo nijye mututsi wenyine wigaga twari muri IPN urya wigaga muri IPN urije mututsi wenyine mututsi kazi kandi ubwo hari abakobwa babiri bomba ari abatutsi kazi nta muhutu kazi wari kuko icyo gihe abanyeshuri abakobwa ntibakundaga kujya muri university bavuga ngo bajya kurongura iyo arangizaga imarite kurongurwa yabonaga ari byo byiza batangiye kuza nyuma icyo gihe hari mu babiri muri promosiyo yanjye bomba ari abatutsi kazi none akavuga muri iyo temoyanyaje ngo kuva n'ibintu bisheke nari umututsi we kazi wenyine hari babiri b'abatutsi bombi iyo hari umututsi kazi ari wenyine ariyo wenyine uri mu universite birumvikana none se ni ukuvuga ko ahubwo universite yarimo abatutsi ijana abatutsi kazi ijana ku ijana ijana ku ijana ni ukumva ibyo nyine n'ibyo barisha ubungubu ariko mu by'ukuri ntabwo ibyo bavuga ibyo nabisomye ko hari benshi twari kumwe barabeshya pe barabeshya rwose ukakibaza se bari abantu bararyikiwe nimba barize barishije umutwe wabo ntibagiye kurisha amahomvu nuko ariko ubundi mu by'ukuri koko nta kibazo gihe nabonaga mu baturage kerekeye umuhutu n'umututsi kuva mbese 1968 inyenzi zihagaze gutera ibintu byagiye bisubira mu ntuze mu mwanya wabyo ku buryo rwose nta kintu kindi nagiye nabonaga si ibyo ko nshobora kubona nari impumyi nshobora kubona narahumye ntawamenye ntabwo waba uri impumyi wenyine kuko natwe twese twarayibonaga natwe twari ku mirenge twari icyo gihe nanjye nari utari kutari wo guta umutsima nari maze kujya mbona uburyo abantu babana narebaga imiryango yacu ukuntu ibanye nkareba ku misozi iyo bantumaga kujyana inzagwa mu basukirana iwacu habaga harimo amoko yombi abantu data yari yarahanye inka nabo hari harimo ab'amoko yombi ntabwo ibyo rwose byari bigoye kubona ku muntu uwo ari we wese nta buhumyi bushobora kuba buriho ibyo rwose nanjye nabitangaho ubuhamya reka rero tugende tugana ku musozo ariko rero ngira ngo nsabe rwose ko twazanonosora ikibazo cyerekeranye n'uruhare rw'amahanga kuko nubwo babivugaho byinshi ariko hari ibyo hari ibitavugwa hari cyane cyane nk'umubano w'u Rwanda n'ibihugu bituranye nibaza ko ugomba kuba waragize uruhare rukomeye cyane muri biriya bintu n'ikimenyetso gihari ni byabamo buti uzi ko muzi ko Kongo yaje gufasha Habyarimana n'iki ibyo munyemerere tuzabigarukeho ubutaha kuko nabyo ni ibiganiro naguha nk'intuze akantu gato kavuga ngo gutera amashyushyu urabona mu ntuze muri 1989 cyangwa 1990 si nibuka neza ntuze witwa Salim wiyamamarije kuba ntuze secretary general wa OUA n'umutanzaniya nuva ari Salim gutyo yaramubaye noneho Tanzania kandi utibagirwa ko Habyarimana Nyerere ntigeze amwemera na rimwe kubera bakayibanda ntabwo yamwemeraga kubera kuba yari barishe Kayibanda nuko ndetse Kayibanda uzi ko bari bumvikanye ko miliyoni z'abanyarwanda bazajya gutura muri Tanzania kudeta ibaye Nyerere ati ntibishoboka nuko ubwo Salim Tanzania baraza bavuga bati ni muduhe muzadushyigikira u Rwanda ruravuga ngo reka da rutora uwo muri Gabo nawe wari wiyamamaje abatanzaniya birabarya
nuko kuburyo intambara teye Tanzania ntigeze ibijyamo ariko ntabwo yashyigikiye kubera ko inkotanyi zaragiye amakuru jewe mfite bavuga ko bari aba Museveni yashyigikiye ishyigikiwe na Tanzania nanyerere uziko Nabyarimana yicwa bavuga ko perezida wa Tanzania ashobora kuba arabigizemo uruhare kumukerereza ni mwinyi ariko rero wa Tanzania bose bazaga bajya mu kirenge cyo wabasimbuye ibyo nibyo rero ngasanga ibyo bya Tanzania mu Burundi hari politiki y'u Burundi nayo yaza kwinjira mu Rwanda hari politiki y'u Buganda ku ruhande hakaba na Mobutu baba bagomba kugigana cyangwa se ku uwo mukino nawo ugomba kuba waragize ingaruka zikomeye mu gutegura iriya ntambara cyangwa se imaze kuba mu gutuma ifata icyerekezo runaka ibyo bintu ni birebire ndumva nabyo nabyanditseho ubwo nushaka nyimuzambwira tubisubiremo nabyo kuko twarebye umwuka wari imbere mu gihugu mu baturage mu gizirikari ariko hari n'izindi mpamvu zari hanze cyane mu bihugu bituranye n'u Rwanda rwose byatumye iriya ntambara ishoboka ishobora kutabaho kubera umubano w'u Rwanda n'amahanga ikindi ngira ngo rwose muzatekerezeho niba mufite ubushobozi bwo kuba mwakoraho ubushakashatsi ni kuba umuntu yagereranya ibyo byose byariho bitegura iriya ntambara bigatuma inashoboka kandi ikanatsindwa mu cyerekezo kiriya yatsinzwemo mukaba mwabigereranya n'ibiri kubaho ubu leta ya FPR umwuka uriho mu gihugu umubano nawo wo mu mahanga nabyo ni ikiganiro kirekire kimbitse ubwo tuzabitekerezaho abakurikiye radiyo urumuri ndagira ngo mbabwire yuko ndi kumwe na Professor Uwizeyimana Lauriane akaba ari umushakashatsi kandi yarakoze imirimo itandukanye yatumaga amenya amakuru nk'ayo mwumvise yatubwiye ubundi atavugwa ndetse no kumva nkoranyambaga utasangaho nkaba ngira ngo rero ikiganiro cyacu cy'uyu munsi cyo tugisoreze hano nk'uko mwabaye benshi mudukurikiye ariko tubararikira nyine ko n'ibyo biganiro bindi bizaza bikurikiye nkazabararikira Professor Uwizeyimana Lauriane nkaba nibaza ko azatwemerera kandi musaba kugira ngo anabasezereho yewe nyine njyewe ndavuga nti hari ukuri ntabwo ukuri nta mu by'ukuri ntikubaho abantu bagerageza kukwegera rero biva ku bitekerezo byinshi kuko ibyo navuze ndabisubiramo bikunda kubivuga kenshi ntabwo ari ivanjiri harimo aho nshobora kuba navuze ibintu bitari byo icyo gihe uravuga uti waravuze ngo Serubuga ni umubanda w'umuhoma kandi atari byo wavuze ko Mayuya ari umubanda bucyo bitaga bwanamwari dore ko byagendaga bihinduka kandi ubwo atari byo icyo gihe rwose ukavuga uti ntabwo ari byo ukavuga uti mu Bushiru ntabazirankende ntabagesera bazirankende bahabaye ukamvuguruza mbese ukavuga uti ibyo wavuze si byo nuko nguko tuzagenda twegera ukuri kuko uko kuri niko kuzubaka u Rwanda huhisha ibintu
ngo bavuga ngo nuwendenyira mu nyenga arazwe yaramenyekanye igihe bacaceka bakavuga ngo sinabivuga nkubwo akabazi ukuri runaka akavuga ngo mbese kwa bya bindi bavuga ngo uko wakavuze ukaguhakishwa ukavuga ngo utiteranya utiteranya se nkubu se naba niteranya nakubwiye ubuzima bwanjye buri inyuma bwararangiye bwararangiye ntabwo ubona imbere ndahubwo titeranya se ngo mbiki wagira ntumva ukuri ni ukuvuga hanyuma ubundi tukemera ibyo twakoze tukemera ibyo kwakoze kuko hari bibi bimwe binuka ntabwo rero ushobora kubirenzaho ishuka kandi binuka bizageraho nawe biguhitane mu Rwanda rero rugomba kumenya ukuri biriya bintu uwo muhungu bizindori nababwiraga hategereje kumenya uko se yapfuye niho wagira ute ntashobora kugira amahoro atabimenye wumva bon hari ntuze nka buriya nakubwiye nseka ari igihe wapakiraga amakamyo y'abatutsi none se ugira ngo ntibabizi se hano barabizi urabona se rubuga baravuga ngo yagize atya yagize atya nimara bikoze byararangiye byarabaye ariko hatubwira ati nabikoze kubera ko byarabaye koko kubera ko niba kandi atari byo tubimenye ariko tumenye nanone uwabikoze wumva n'ubundi nta tuzakomeza turyane tuzarinda imwe navugaga ko abazungu bavugaga ntuze Cesar wa mu Romani bavugaga ngo rukomba cesa faute de combattant natwe nubwo kitsi niba ari byo dutegereje donc dushaka ukuri tukuvuge umuntu akuvuge uko akumva noneho ndavuga ati ntabwo ari byo ntabwo ari ibyo uvuga rwose urabeshye uwo mwanzuro mwiza bariho dusorezaho ibiganiro byacu by'uyu mugoroba Professor Uwizeyimana Lauriane nkaba ngushimiye kuba wemeye kugaruka hano muri studio za radio y'urumuri ukaba uduhaye ku rumuri rwawe ku buryo wabonye ku byo wakoze mu bushakashatsi ku by'ubunararibonye bwawe wagize nkaba rero ngira ngo dusezeraneho hano ngushimiye umwanya w'abadukurikiye ngira ngo tuzangire kubonana ubutaha nyine tuzongera turebe kuri izi ngingo tuzinonosore izo tu ibikadusize tubikubatse ariko tutabyujuje tuzabyujuje ubutaha abatazishima benshi ariko ni akazi kabo bazamvuguruze ntabwo nibaza ko ukuri gushobora gutuma hari abantu bitiranya n'abandi cyangwa umuntu watishima kubera iki ibintu byose ukuri kugomba kuvugwa kuko kutavuzwe ubungubu kwazavugwa harabaye ibitambo byinshi byako rwose ukuri guhishwe gutanga ibitambo kugendaho ibitambo numva rero igihe hari iki ngicyo kugira ngo abanyarwanda nk'uko mubisorejeho neza kugira ngo abanyarwanda bazabwizanye ukuri buri wese ukuzi akuvuge noneho hafatwe imyanzuro iboneye abanyarwanda twese muri rusange ubu rero akaba ari umwanzuro w'ikiganiro cyacu nkaba ngira ngo ngusezereho mugubwe neza aho ituruze mu batashye abantu baho buriya naho ubutaha mugire ijoro ryiza Professor Uwizeyimana Lauriane nawe ni ukugira ijoro ryiza kandi ndumva twavuze igihe kirekire ubu ni akabyeri ni ukurenza akabyeri naho ubundi umuntu ntiyasinzira usibye ko akabyeri ngewe ntawe njya ndeba ariko bafite akabyeri kanjye bafite akabyeri kanjye hano kandi bavuga ngo ni ka fanta orange bakwiye kubwana mukomere ubwo nawe gutaha ijoro ryiza namwe.